Shalom bakundwa b'umwami Yesu, nongeye kubasuhuza mbifuriza amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo. Basuhuje mu izina rikomeye ruta andi mazina yose, ari ayo mu ijuru cyangwa ayo mu isi, ari ay'ababaho cyangwa abazabaho, ari ay'abazungu cyangwa abirabura, ari ay'abakomeye cyangwa aboroheje. Iryo zina nta rindi ni izina rya Yesu Kristo. Niryo zina rizahora rimurika mu ijuru, kandi mu mazina yose Imana ifite niryo zina rikomeye. Ni naryo twahawe kugira ngo dukirizwemo. Iryo zina rero rya Yesu Kristo rirakomeye. Ubwiru bw'Imana burakomeye cyane. Kubera Imana iza mu isi ikambara umubiri, igapfa ikabambwa ikazuka igasubira mu ijuru. Imana irakomeye. Iryo zina rero niryo mbasuhujemo, muri kumwe na Pastor Nshimyumurwa, mbifuriza uwa kane mwiza, Uwiteka biyereke abishurire kurushaho. Uyu munsi rero turi muri ya nyigisho ivuga hejuru y'icyumweru cy'imibabaro ya Yesu. Ni icyumweru gitangira tubona Yesu yinjira mu murwa ahetswe n'icyana cy'indogobe, hanyuma bakavuga ngo hozana hozana, bakamusasira amashami n'imyenda, ariko kikarangira tubona Yesu azuka. Bamusasiye amashami ku cyumweru n'ubundi tuzabona ukuntu Yesu yazutse. Ni iminsi 7 yabaye amateka ku itorero cyane. Ni iminsi 7 abitorero bose bari bakwiye kumenya. Ubwo rero nyine ni icyumweru kirangira tubona Yesu azuka, kandi akazuka n'itorero guhera kuri Abeli kugeza kuri cya gisambo cyakiriye agakiza ku musaraba. Bose yarabazukanye abazamukana mu ijuru, ariko na n'uyu munsi ntibarahabwa ibyasezeranijwe, baracyadutegereje. Bafite aho bari badutegerereje, ariko Satani nta kibafite. Uyu munsi rero ndagira ngo tuvuge ibyaranze umunsi wo kuwa kane. Twari twavuze ibyaranze umunsi wo ku cyumweru, tuvuga ibyaranze umunsi wo kuwa mbere, tuvuga ibyaranze umunsi wo kuwa kabiri no kuwa gatatu. Uyu munsi tugeze kuwa kane, tugiye kuvuga ibyaranze umunsi wo kuwa kane. Ni umunsi uri special cyane. Iyo tuvuga aya mateka ntabwo tuba tugamije kugira ngo abantu bayamenye gusa, kubera ko n'abadayimoni barayazi, na Satani arayazi, na Antikristo, n'abari mu mwuka wa Antikristo barayazi, n'abapfumu n'abarozi barayazi. Kuri Google ariho, Bibiliya ziruzuye ku isi. Tuba tugira ngo izi nyuguti zihindure ubuzima. Mbese uwizera aya mateka akabishyira mu bitekerezo bye, Paul ajyaga ababwira ngo muhinduke mugize imitekerereze mishya. Ugira imitekerereze mishya kuri ibi ngibi amenye ko ahawe ubugingo buhoraho, kandi n'uwabimenye bitume arushaho gushima, amenye ko rwose yahawe agakiza k'ubuntu, atabikoreye, atari ukwitwararika, ahubwo ni ubuntu bw'Imana. Imana yarakoze kuza rero kambara umubiri. Uyu munsi kuwa kane ni umunsi waranzwe n'ibintu bikomeye, ariko reka tuvugeho byibura 6. Icya mbere, Yesu yasangiye n'abigishwa be ibya Pasika. Icya kabiri, Yesu yasangiye n'abigishwa be ifunguro ryera. Ibyo bintu ni bibiri. Icya gatatu, Yesu yahanuriye Petero ko ari buze kumwihakana inshuro 3. Icya gatatu, icya kane, Yesu yogeje ibirenge by'abigishwa. Icya gatanu, bahise bajya mu gashyamba k'i Getsemani, kuko ibi bintu byose mbabwiye byakozwe nijoro, bwari bugorobye. Hanyuma icya nyuma, Yesu akomeza abigishwa be. Icya mbere, Yesu yasangiye n'abigishwa be bya Pasika. Ubundi Pasika wari umuhango n'ubundi usanzwe ubaho mu Bisirayeli. Murabyibuka mu Kuva igice cyawo cya 12, nibwo Imana yabwiye Mose
iramubwira ngo ubwire Abisirayeli bose baze kubaga umwana w'ihene cyangwa w'intama, ariko aba ari umwana utararangiza umwaka, utararenza umwaka, cyangwa se udafite inenge n'imwe. Byashushanyaga ko Kristo, umusore utarashaka, umusore mutoya rwose, azaza agapfira ab'isi bose afite imyaka 33, amaraso ye akeza abantu bose. Murabizi rero ko Imana yarababwiye ngo kandi uyu muhango mujye muhora muwibuka. Yewe na Bibiliya isoza ivuga ngo iyo niyo Pasika. Pasika ivuze ngo Passover, cyangwa se kunyurwaho. Mbese igihe marayika yazaga kugira ngo yice Abegiputa, ntabwo yigeze akora ku bantu bose babonetseho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, cyangwa se cy'amaraso y'umwana w'intama. Yewe n'Umwegiputa wamenya ko kabanga kabikora ntabwo yigeze yicwa. Bivuze ngo n'umunyamahanga utari Umwisirayeli uzizera amaraso ya Kristo nawe ntazigera arimbuka, ahubwo igihe umurimbuzi azazira, imperuka igeze rwose, abo bose baba Abanyarwanda, Abakongomani, Abarundi, Abanyamerika, bose bazazamuka bahawe ubw'ubugingo buhoraho nibizera babonetsweho icyo kimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Pasika rero, reka dusome rero. Muranyihanganira uyu munsi record iraza gutindaho, ni umunsi uri special cyane. Matayo igice cyaho cya 26 umurongo wa 17. Ku munsi wa mbere wo kurya imitsima idasembuwe, abigishwa begera Yesu baramubaza bati, urashaka ko dutunganiriza he aho uri burire ibya Pasika? Arabasubiza ati, mujye mu murwa kwa Ntuza mumubwire muti, umwigisha aravuze ngo igihe cye kirenda kugera, ngo iwawe niho ari busangirire ibya Pasika n'abigishwa be. Aha, wakwibaza uti kuki yavuze kwa Ntuza? Impamvu yavuze kwa Ntuza, yari ari kwirinda ko Abayuda bamwica igihe cye kitaragera, ahubwo yavuze kwa Ntuza. Akivuga kwa Ntuza bahise bahamenya, kubera ko kwa Ntuza hari umubyeyi witwaga Mariya, yari nyina wa Mariko. Mariko uriya wanditse igitabo cya Mariko, burya uriya Mariko nta nubwo ari mu bigishwa ba Yesu 12, ntabwo abarimo rwose. Icyatumye igitabo cye cyemerwa kikajya muri Bibiliya nuko nawe ibyo yanditse byari bifitiwe icyizere, kubera ko nawe yamaze igihe kirekire ari mu birenge bya Yesu. Mariko rero yari afite nyina w'umupfakazi. Yesu yari yaramuhisemo kugira ngo ajye abafasha. Bari bafite inzu nziza, inzu nini, yari ifite n'icyumba cyo hejuru. Aho ngaho rero niho bakundaga kuba bari, niho n'Umwuka Wera yabasanze. Rero ahangaha mu cyumba cyo hejuru hari kwa nyina wa Mariko. Ubwo rero Yesu akivuga ngo kwa Ntuza, nuko nyine bahise bamenya hariho, niwe wakundaga kubafasha, kuba amaze gukaraba, bakundaga kuba aho ngaho muri icyo cyumba. Akivuga kwa Ntuza rero bahise bahamenya. Rero niho batunganyirije ibya Pasika. Pasika wari umuhango usanzwe ubaho, ariko mugiye kureba ukuntu Yesu noneho yahise akora indi Pasika. Yahise akora noneho ifunguro ryera. Abigishwa bagenza uko Yesu yababwiye, baringaniza ibya Pasika. Bugorobye yicarana n'abigishwa 12 ngo basangire. Murabona ko Pasika cyangwa se ifunguro ryera icyo gihe ryakozwe nimugoroba, bugorobye nimugoroba. Bakirya arababwira ati, ndababwira ukuri yuko umwe muri mwe ari bungambanire. Barababara cyane, baherako barabaza umwe ati, bati umwami ninjye? Nawe arabasubiza ati, uwo duhuriza amaboko ku mbehe ni uri bungambanire. Umwana w'umuntu aragenda nk'uko byanditswe kuri we,
ariko uwo muntu ugambanira umwana w'umuntu azabona ishyano. Ibyajyaga kumubera byiza nuko aba ataravutse. Yuda uwo wari ugiye kumugambanira aramubaza ati, mwigisha, ni njye? Aramusubiza ati, wakabimenye. Yesu yari arimo arasangira n'abigishwa be. Ubwo rero nibwo Yesu ababwira rwose. Yuda yaza kuba atari umwana wo kurimbuka rwose yari guhita yihana, ariko byagombaga gusohora kubera ko Yesu nawe yagombaga gupfa kuko iyo adapfa ntabwo twari kuba twarahawe ubugingo buhoraho. Uyu munsi nubwo napfa nzongera mbeho. Yesu ugeze kubwira abigishwa barababwira ngo umuntu urya umubiri wanjye akanywa n'amaraso yanjye, ngo nubwo yaba yarapfuye azongera abeho. Hanyuma rero tugiye kureba rero ukuntu noneho Yesu kuri bya bikoresho, kuri wa mutsima, kuri cya cyo kunywa bari gukoresha kuri Pasika, noneho yahise noneho akuraho. Yesu atanga ifunguro ryera. Urumva ibyo bakoreshaga ni nabyo n'ubundi yakuyeho arabikoresha. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo mu matorero dushobora gukoresha ifunguro ryera. Ikintu icyo ari cyo cyose twari turi gukoresha gipfa kuba twagisengeye. Dushobora gukoresha umutsima wa kawunga dusanzwe turya mu rugo, n'ubundi nabo bakoresheje uwo bari basanzwe n'ubundi bari kurya. Dushobora gukoresha umutsima wa pate, umutsima icyo ari cyo cyose twagikoresha kuko nabo bakoresheje ibyo bari basanzwe n'ubundi bari kuryaho. Bibiri bivuga ngo iki rero? Bakiriya Yesu yenda umutsima, arawushimira, arawumanyagura, awuha abigishwa be, arababwira ati, nimwende murye, uyu ni umubiri wanjye. Yenda igikombe aragishimira, arakibaha, arababwira ati, munywere kuri iki mwese kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya. Isezerano rya mbere yari amategeko, ariko isezerano rya kabiri ribaye noneho ubuntu bwa Kristo. Ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha. Igihe kimwe Yohana yari ari kwigisha, yari ari kubatiza abantu, maze Yesu nawe avuye mu butayu, nako Yesu nawe atarajya mu butayu abanza kujya kubatizwa. Nuko abonye Yohana ari kubatiza, nawe aramwegera, ko Yohana amubonye, bari bataranabonana na rimwe, ariko amubonye ahita amumenya, aravuga ngo nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Nta handi ibyaha bikurirwaho usibye muri Kristo, nta handi. Ahangaha rero turabona ko Yesu yahise abahereza ifunguro ryera. Arababwira ngo munywe kuri aya maraso, murye no kuri uyu mubiri. Arababwira ngo iri ni isezerano rishya ritangiwe ku bwa benshi. Ariko ndababwira rwose yuko ntazanywa ku mbuto z'imizabibu mpereye none nkageza umunsi nzasangirira namwe vino nshya mu bwami bwa Data. Reka mbabwire ngo umunsi Kristo azaza akatuzamukana, tuzasangira nawe, tuzaba twinjiye mu birori, kandi kugeza na n'ubu ntarongera kurya, ntarongera kugira icyanywa. Azagira icyo afata umunsi itorero rizaba rizamuwe. Bamaze kuririmba barasohoka bajya mu musozi wa Elayono. Bamwe urabona ko Matayo yavuze ko ari Elayono, ariko hepfo n'ubundi araza kuvuga yuko ari Getsemani. Hanyuma Yesu rero ngo maze Yesu arababwira ati, mwebwe mwese iri joro ibyanjye birabahemuza, kuko byanditswe ngo nzakubita umwungeri umukumbi w'intama usandare, ariko nimara kuzurwa nzabanziriza kujya i Galilaya. Maze Petero aramusubiza ati, nubwo bose ibyawe biri bubagushe, njyeweho ntabwo bizangusha. Yesu
aramubwira ati ndakubwira ukuri yuko muri iri joro inkoko itarabika uri bunyihakane gatatu. Petero aramubwira ati naho byatuma mpfana nawe nabwo sindi bukwihakane na hato. N'abandi bigishwa bose bavuga batyo. Ariko reka mbabwire ngo ahangaha Petero yararimo aravuga ibyo atazi kubera ko yamwihakanye inshuro 3. Bamwe baravuze ngo uyu nguyu nawe ari kuvuga nkawe, aba aramwihakanye. Undi muja Yesu nako Petero, abandi Getsemani bose bahise bahunga, abigishwa baramusize baragenda. Ariko Petero yaragerageje, ari umugabo w'intwari cyane, yari umugabo w'intwari. Niyo bazari nayo mpamvu Yesu yavuze ngo kuri wowe niho nzubaka itorero ryanjye. Petero yari umuntu ugira isaka cyane, yarahagurutse ajyana nawe, binjira ahantu twavuga nk'igipangu, yinjira no muri icyo gipangu rwose. Hari mu gihe cy'ubukonje, yicarana n'abantu bari kota ariko areba Yesu. Batangiye kumukubita ibiboko rero rwose abaramwihakanye. Ariko icyatumye Petero aruta Yuda nuko we yahise yihana, yarasohotse ararira, arizwa nuko yihakanye Yesu. Yaramwihakanye rwose aranivuma kuko yabonye ko cyari igihe gikomeye. Intumwa zamusizeyo hariya rero Getsemani zirahunga. Reka dusome 3:6. Maze Yesu agerana nabo ahitwa Getsemani, abwira abigishwa be ati nimube mwicaye aha nigire hariya nsenge. Urumva ko igihe cyose umuntu ari mu kaga, igihe cyose umuntu akwiye gusenga. Ajyana Petero na bene Zebedayo bombi, atangira kubabara no guhagarika umutima cyane. Maze arababwira ati umutima wanjye ufite agahinda kenshi, kenda kunyica, mugume hano mubane maso nanjye. Bivuze ngo tugomba kwegera imbere gato kugira ngo dusenge. Nubwo wavuga ngo nahere muri 70 nsenga, na n'uyu munsi ukwiye kwegera imbere gato kugira ngo usenge, kubera ko amosha ni menshi. Yigira imbere ho hato arunama arasenga. Data, niba bishoboka iki gikombe kindenge, ariko bye kuba uko ngewe nshaka ahubwo bibuko wowe ushaka. Aragaruka aho abigishwa be bari, asanga basinziriye. Abaza Petero ati harya ntubashije kubana maso nanjye isaha imwe? Mube maso musenge mutajya mu mosha. Umuntu udasenga ajya mu mosha. Umuntu utabana n'Imana ngo imugire inama, imubwire ngo nyuraha kora iki, ajya mu mosha. Umutima ni ukunze ariko umubiri ufite intege nke. Yesu Kristo nawe kuko yari umuntu, yari afite intege nkeya cyane, yari ku buryo rwose yongera kugenda ubwa kabiri arasenga ati data, niba bishoboka iki gikombe kindenge. Bivuze ngo yarashatse kuvuga ngo gucungura umwana w'umuntu rwose simbikore, ndabinaniwe pe, kindenge. Ariko aravuga ngo data, niba bishoboka iki gikombe kindenge, kereka nkinywereyeho ibyo ushaka aba ari byo biba. Yongeye kugaruka asanga basinziriye kuko amaso yabo aremereye. Arongera abasigaho aragenda, asenga ubwa gatatu, avuga amagambo amwe n'aya mbere. Maze agarukaho abigishwa bari, arababwira ati musinzire noneho ho muruhuke, dore igihe kirenda gusohora, umwana w'umuntu agambaniwe mu maboko y'abanyabyaha. Nimubyuke. Ahangaha nimubyuke, reka tube tuharetse, kuko iri jambo rivuga ngo nimubyuke. Kuwa gatanu hari hageze kandi kuwa gatanu ntiharagera. Ibi ngibi rero nibyo byabaye, ibi nibyo byabaye ku munsi wo kuwa kane. Ntabwo twavuzemo ibyo koza ibirenge bya Yesu, kubera ko reka nkubwire ngo Yesu impamvu yogeje ibirenge by'abantu, yarashatse kubabwira ngo umuntu nanyizera, umuntu nashaka gukomera, umuntu nashaka kubukomeye, abanze abo umugaragu w'abandi.
kuba umukozi w'Imana, gukorera abandi, kuyobora kominote, kuba pasiteri, ni ukuba umugaragu. Ntabwo ari ukuba afande mukuru. Oya, ni ukuba umugaragu. Iyo mbabona bamwe usanga barashatse n'abantu babarinda nta kumukoraho, ntabwo ari byo. Kuba umugaragu wa Yesu, kuba umuntu wa Yesu, ni ukuba umugaragu. Bakundwa rero, dukwiye kuba abagaragu, dukwiye guca bugufi, tukozanya ibirenge. Njya nibaza, hari igihe njya nibaza, mbese ko njya mbona mu matorero menshi harimo ibyiciro, harimo abakene, harimo abakire. Uyu muhango wo kozanya ibirenge uramutse ubayeho, ko mbona nubwo amatorero menshi atawukora, mbese ubundi niki gituma batawukora? Cyo ni kimwe. Icya kabiri, mbese umukire ashobora koza umukene? Umukire ashobora koza uriya mukene urwaye imvunja? Ariko niko bigomba kumera. Tugomba guca bugufi, umuntu wese akumva ko ari umugaragu w'ubundi, nibwo Kristo azagaragara. Uyu munsi wo kuwa kane ni umunsi ukomeye, ni umunsi Yesu Kristo yararimo aratubyara, yararimo arabyara itorero. Bakundwa rero, reka nizere ko rwose iyi mihango cyangwa se n'iki gikorwa kirabasubiza mu imbaraga, mukunde Yesu kurushaho, kandi Yesu akomeza abiyereke, urupfu rwe rubazure, nka kumwe mu Kristo yavuze ngo anzurishije urupfu rwe. Yesu abarebe neza. Uyu munsi ari kuwa kane, n'ahejo tureba ibyo kuwa gatanu. Imana ihimbazwe.